waburi murumuna wagitwaza ko muvuga kimwe bimeze bite muratubwire ya murakoze muyoboke tumaze iminsi twumva makuru yuko usigaye ufite cyaci nagira ngo muduha makuru bihagaze gute evangeliste muyoboke hanyuma ndagira ngo utubwire amwe mu mateka y'agakiza kawe wakijijwe ryari byaje bite wabaravukiye mu rugo rw'abarokore bihagaze bite tubahaye ikaze murakoze imana ibaheze umugisha murakoze cyane tuwagira ngo mutangire mwibwira abantu batabazi birashoboka ko wenda hari abantu babatabazi Mazina banita evangeliste William Muyoboke mu Rwanda shaka ndo mu papa ufite umugore n'abana babiri babahungu dutuye mu gihugu cha Kenya Nairobi aga rero mudufashe gusenga mbere yuko dukomeza duhimana ikaze muri kino kiganiro murakoze data turaguhimbaje uri imana y'ukwizerwa tukweretse ikiganiro tugiye gukorera kuri aya macano ya YouTube umuntu uzakurikira iki kiganiro kizabashe kumwubaka mu buryo bwo mu bugingo mu izina rya Yesu amen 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 hanyuma rero ndagira ngo dutangire muyoboke tumaze iminsi twumva makuru yuko usigaye ufite cyaci ndagira ngo muduha makuru bihagaze gute evangeliste muyoboke ya murakoze cyane ntabwo ari cyaci ni ministry ni tsinda cyangwa group ya ni katuvuge group ni group yivuga butumwa ishobora kuba mw'abantu bahuriye batandukanye bavuye mu matorero atandukanye iyo buryo uvuze ikintu ni church kiba gifite umwihariko ariko iyo ari group ibirimo abantu abakatolike abayisilamu abakristo abantu bose bifuza gusenga ariko bavuye mu macace yabo then sunday mu gitondo bagasubira mu macace yabo ni mugoroba bakaza tugaterana ni gicaniro ntabwo ari urusenga ntabwo ari church yes yego murakoze cyane hanyuma ndagira ngo mutubwire igitekerezo cyaje gute cy'uyu murimo mwatangije urabona buri muntu wese kariyeri ye yifuza ko yakura mucuruzi nimba warangurira nyabugogo wifuza ko waje Dubai so natwe twari dusanzwe turabavuga butumwa ariko tuja kwigisha partout ahantu hose baduhamagaye ariko igihe kirageze ko tugira ahantu hamwe duhuriza abantu buriya ntushobora kwigisha abanyeshuri ngo bafate batagira ishuri yego ugomba kuba ufite ahantu bahuriza kugira ngo babashe kuvamo ikintu runaka ubakurikirana yes hanyuma akenshi umuntu agiye gutangiza uyu murimo harabajya batubwira ngo mbishwe ry'Imana bumvishe mwebwe byaje gute noneho nka mwaravuganye n'Imana kugira ngo mutangize uyu murimo ya ahubwo twavuganye nayo kera tubanza kugira ubwoba ubu nibwo tukiyadushira ubwoba ariko ijwi ry'Imana ryo ry'uyu murimo twari turisanganywe imyaka n'imyaka murakoze cyane hanyuma ndagira ngo utubwire amwe mu mateka y'agakiza kawe wakijijwe ryari byaje bite wabaravukiye mu rugo rw'abarokore bihagaze bite hanyuma uraza no kugaruka waburi murumuna wagitwaza ko muvuga kimwe bimeze bite muratubwire ya murakoze nje navukiye muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani ku itariki makumyabiri z'ukwezi kw'icumi nkurira mu Minembwe aho niho nigiye n'amashuri yanjye ya primaire secondaire njya kuyikomereza mu mujyi wa Bukavu hanyuma intambara yaje kuba duhita tuje Goma tugeze Goma aho niho nakomereje secondaire kugeza mu mwaka wa gatanu wa secondaire umwaka wa gatandatu nawe yigiye mu Minembwe niho nafatiye diplome n'ubundi ngaruka muri Congo sorry Igoma komezaho kaminuza mu bintu bya santé publique hanyuma yaho naje kuva muri Congo za kwerekeza mu gihugu cha Kenya ari naco gihugu ntuye mu uyu munsi aho nabashije kuhabonera urugo niho nubakiye ngiye umugore Imana yampera umugisha mu gihugu cha Kenya nakigezemo meze nka kwa kundi kwa Yakobo yagiye nta kintu afite ariko ubu ndi umupapa mfite umudamu mfite n'abana mu gihugu cha Kenya hanyuma
nongere nsubire muri Congo ubuzima bwanje bwa Gakiza Foundation yabwo ni muri Congo aho niho twakuriye mu itorero rya Sepak witem Sepak ni communauté izwi cyane muri Congo ni nkuko bavuga ADEPR hano mu Rwanda muri ico gihe natangiye kuvuga ubutumwa mu makorari mu magroupe mu 2000 I think na gatanu nico gihe natangiye kuvuga ubutumwa ndi mu wa kabiri secondaire yego kuva ico gihe byagiye bikura kugeza uyu munsi ya hanyuma ndagira ngo mutubwiye ndumva ibijyanye n'agakiza tumaze kubyumva neza bisaba iki kugira ngo umuntu abe umwe muri iyo ministry cyangwa se muri uwo murimo mwatangije nta condition nimwe uri umukristo usengera mu yindi church waza kutujoininga nkuko bitaba bigukuye muri church yawe de uramutse utarakizwa twaba tugize umugisha turakubatiza yego ariko nabwo tukubatiza kubera ko twaba tugufasha uwo munsi ngo tukubatize uwo munsi turabanza tukakwigisha wabikunda ukabatizwa yego so abapagani bakinguriwe imiryango n'abakristo bakinguriwe imiryango idini ryari ryo ryose rikinguriwe imiryango kubera ko twebwe ntabwo ari idini runaka nta nubwo ari cace runaka yes hanyuma rero ndagira ngo impamvu twagutumiye turifuza kuganira ku gitabo cy'ibyahishuwe nyakubahwa Evangelist William niki watubwira ku bitabo by'ibyahishuwe bihuye gute n'iminsi y'imperuka iminsi y'imperuka yo tuyirimo hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko iminsi y'imperuka yabaye ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko iminsi y'imperuka yabaye Bibiliya iravuga ngo mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bayo kuba abantu baja mu mwuka iyi ni sign yuko already igihe cy'imperuka cyabaye yego kuko Bible iravuga ngo mu minsi ya nyuma nzasuka umwuka wanjye ku bantu bayo abasaza n'abakecuru bazarota urubyiruko rwerekwe ibyo byose birahari another muri season muri opposite y'igikristo ico ni ikimenyetso cy'uko turi mu bihe bya nyuma hanyuma twaje mu bindi bihe bibiri yavuga ngo mu bihe bya nyuma hazaba ibimenyetso by'amakuru y'impuha uza amakuru y'impuha hari amakuru y'ibinyoma totally wa muntu no kunkurikira nakwibutse ko amakuru bitse ashobora kuba menshi ari ibinyoma ugomba kuyagenzura ubu amakuru ahari ni ibinyoma abantu babitse amakuru y'ibinyoma ingo zirimo zirasenyuka a travers y'ibinyoma abana na base ntibakicumvikana kubera amakuru y'ibinyoma abantu ava mu wagahimba stories zitabaho ibinyoma byabaye too much aho hari amakuru y'intambara iyo ufunguye za BBC ijwi rya Amerika waje Al Jazeera iyo ugiye ku binyamakuru bikomeye n'amakuru y'intambara ku isi ibyo ni ibintu by'ibinyoma bigaragaza imperuka Bible iravuga ngo mu gihe cy'imperuka hazaba amakuru y'ibihuha amakuru y'ibihuha kubera ko muri n'abanyamakuru murayaza amakuru ibihuha bashobora kuzana amakuru y'ibihuha ntunahinga ukagira ngo none buraci isi yashize so ibyo ni ibintu bigaragaza ko turi mu bihe bya nyuma thank you daddy urakoze cyane hanyuma rero ndagira ngo utubwire niki imana tukwemprovize igushyize ku mutima ubwire abantu bakunda ministry yawe kandi bakayikurikira ndagira ngo ugire icyo ubitubwiraho abakurikira ministry ijambo ry'imana tuguhaye umwanya ushoboka wumva imana igushyize ku mutima ugire ijambo ubwira abakurikira Hembura TV Ambassador TV n'abakunda Favor Ministry cyangwa nabwo ari wayitubwiye ariko ni Favor Ministry yes. urakoze cyane ikindi kintu mvuga buri kintu cyose kigira specialty yacu our specialty yacu ni ijambo ry'Imana iyo urebye abantu benshi mu buyobe ku rwego rw'isi ariko ubwo buyobe waje kuburebaho ugasanga bushingiye mu kutamenya kandi ntushobora kumenya mu gihe udasoma abantu bafite Bible z'ibinyarwanda ariko ntibabisoma
So iyo dasoma ikintu njewe nkagusomera kiguhereza uko mbikeneye kuko baravuga ngo utageri bwami abeshwa byinshi. So muri feva ikintu tuzanye tugaruye umwimerere w'ijambo ry'Imana gushishikariza abantu gusoma. Abantu benshi bari mu buyobe aho usanga umugore ubyaranye n'umugabo inshuro zine bamubwira ngo Imana yavuze ngo uyusume umugabo wawe. Kubera ko dasoma ugasanga ugo rugo rurarangiye. So rero muri feva abantu baza baza guterana muri ka gicaniro cacu specialite yacu ni ijambo ry'Imana. Nico kintu iyo niyo specialite yacu. Indirimbo ushobora kuza ntuzibone, ushobora kuza ntuwasanga ibindi izindi mpano, ariko I promise you uzasanga ijambo ry'Imana kandi n'umenye ijambo ry'Imana uzabatuka. Shalom. Abatuka bivuze ngo iyo umuntu atazi ukuri abarimbata cyangwa se abari mu bata. None inyigisho muzanye nizo kumenyesha abantu ukuri n'iminsi imperuka. Zimwe mu nyigisho mubona zaba zarateye abantu muri iyi minsi imperuka yaba ari nk'izihe byibuze waduhamo nk'urugero rumwe cyangwa se nk'ebyiri kugira ngo turusheho gusobanukirwa byinshi ku nyigisho muzarushaho gusobanurira abantu. Okay, ntabwo ndi hano kugira ngo judging. Oya. Ariko urebye ubu ngubu ikintu c'ijambo ry'Imana kirimo kiyatakaza agaciro. Ahantu usanga ijambo ry'Imana bariyeza iminota 20. Ugasanga muri church hari ibindi bintu bavuga bitwaye umwanya w'ijambo ry'Imana. Hari ahantu uzagera ugasanga hari indirimbo ugasanga hari nk'ibisirimba kwa mfano. Yego. Aho abantu basirimba kuva mu gitondo bukira babuhereza umuntu ijambo ry'Imana bakamuha iminota 30 nayo yayivuga akayivuga abantu bari kuri chati abandi bisokeye urubyiruko bibereye hanze. So ni ikintu kikwereka ko iyo shusho y'umwimerere w'ijambo ry'Imana mu myaka 10 izaza nimba uyu munsi bayereza iminota 10 iminota 40 mu myaka 10 izaba ari ibiri. Bizaba ari ibiri. None inyigisho uyu munsi mugiye kuduhereza zaba ari zo dusanzwe wenda twarumvise muri Bibiliya cyangwa ni inyigisho nshya umwuka w'Imana yaba yarabashe kubahishurira muri bya bihe mwadusobanuriye mwanyuze mu byo gusenga. Iyo usomye kwa wenda ridasanzwe Imana yabahaye cyane ko hari nabo tujya twumva bakatubwira bati twe dufite iyerekwa Imana yaduhaye. Iyo usomye Bible mu mpapuro zitangira hari akajambo nuko nta Bible twazanye. Hari ijambo ryanditse ngo wabike igihe bakeneye ijambo. Yego. Iyo already ni topic natwe Imana iduhamagara yaduhamagariye mu ijambo iratubwira ngo ibintu nabahaye kumenya mwe kubigira ubwiru mwe kubyigumanira nimugende mubisangize abandi bera b'Imana. So abike igihe rero ntabwo mwanditse wiriya jambo yanditse ngo abike igihe bakeneye indirimbo bakeneye ubuhanuzi bakeneye gusirimba bakeneye amatangazo bakeneye amafundraising bakeneye inyubako bakeneye ijambo ry'Imana. None se nongere ngaruke nta inyigisho hari uburyo wadusobanuriye ko muri gutangirira muri Kenya hari uburyo muteganya bwo kwagura uyu murimo ku buryo hirya no hino ku isi mwazahageza ubwo bubyutse cyangwa se izo nyigisho z'umwimerere murimo murigisha aho mukorera uyu munsi. Yes cyane. Kubera imyaka dufite ni mito ubu turacyari mu myaka ya challenge. Irasa naho tumeze nka wa munsi Yakobo yari iluzi yiseguye ibuye nta cerekezo yafite. Ariko sinshaka kuvuga ko nta cerekezo our mind mu bitekerezo turagifite ariko pratiquement hano hanze ntikiragaragara. Ariko tuzaguka uyu munsi turi mu Rwanda ejo tuzoba turi muri Tanzania ejo bundi tuzaba turi Burundi buriya bundi tuzaba turi Uganda East Africa Imana izayiduha. So rero ndatekereza ko
mu myaka mikiri imbere tuzaba tumaze kugera kure hamwe n'Imana yego iyerekwa ufite uyu munsi utine groupe ntagiye kizagera wenda rikaba ministry cyangwa rikaba itorero nta wabihamya murabiteganya nta ikintu kibyari kindi yego ikintu kibyari kindi umuntu aja muri primaire bwacu kabyara secondaire secondaire kabyara kaminuza kaminuza kabyara masters ariko umuntu kiri muri primaire ntashobora kumenya iby'igihe yego ariko imana niyo mugenga ni nayo izatuyobora uko izadutegeka niko bizaba shalom hanyuma ntabwo ndasoza ibibazo byanjye ndongera ngaruke nya ese ingingo murimo muribandaho uyu munsi mu bitabo cyangwa se mu bihe tugezemo by'ibihe by'imperuka nkuko dukunze kubisoma mu nyandiko za Bibiliya hari inyigisho zihariye muteganya kuzibandaho cyangwa ni ibihe byose by'umwe hariko wigeze kugaruka uti hari amakuru y'ibinyoma uti mu minsi imperuka kandi ni nako kuri hazabaho intambara n'impuha z'intambara n'amakuru y'ibinyoma kuri ibyo bintu hari inyigisho z'umwe hari kumuteganya kwigishaho cyangwa ubundi person jewe ku giti canje Imana yampaye message yego message Imana yampaye ni nayo nigisha n'abantu bankurikira nigisha imbaraga z'Imana so okay ntabwo ushobora kuvuga ngo nico kintu cyonyine twatuvuga ariko ico nico key priority yes kubwira abantu ko hari imbaraga zindi amen zitari z'ibihe zitari z'ibintu bidukikije hari n'imbaraga z'Imana nimba abantu bavuga imbaraga z'ingwara bakavuga imbaraga za Satani bakavuga imbaraga z'abadayimoni hari n'imbaraga z'Imana hari imbaraga z'Imana ya hari imbaraga z'Imana ya iyo niyo topic nge ubundi mbwiriza mu nyigisho uti hari imbaraga z'Imana izo mbaraga z'Imana wagize umugisha wo guhura nazo ku buryo zibwira abandi buriya cyangwa zikurimo zindimo niyo nzivuga uzimbona uti niyo mvuga uzimbona cyane nange Daniel ureka nkubwire ikintu kikwereka ko ikintu kikurimo n'ubushizi bw'amanga yego mu by'ukuri ukuntu ndemwe n'imyaka mfite nakaba ngiriya ifunwe z'ibi bintu zo kubivuga ariko mu gihe mbasha kubihamya ahantu hose ndi ni ikimenyimenyi cy'uko ibyo bintu mbasha kubyumva no gushira amanga no gutinyuka yes uti nshize amanga mu kuzivuga izi mbaraga z'Imana zihari twagiye tuzibona cyangwa se tuzumva ko zakoreye muri ba Pawulo zigakorera muri ba bagabo batubanjirije izi mbaraga z'Imana uyu munsi ko hari abantu bazumva rimwe na rimwe ntibazemere cyangwa se bakaba bazi ko ziriho ariko umuntu yazikoresha batizo ntabwo ari imbaraga z'Imana iki kintu witeguye kutazahangana nacyo cyangwa kutazahura nacyo reka nkubwize ukuri nta na rimwe Satani arayigaraga n'imbaraga zisumbi z'Imana yego kandi ntako wafata ikintu Imana yakoze ngo gitwerere Satani imirimo ya Satani irahari ariko n'imirimo y'Imana irahari so Satani ari anda y'imbaraga z'Imana reka nkuhereze verse biblique Musa yarambitse inkoni hasi ihinduka inzoka yego Farawo ahamagara abakonikoni be nabo bashize inkoni hasi nazo zihinduka inzoka izo zose ni imbaraga ariko imbaraga inkoni ya Musa yatoraguye za nzoka zo kwa Farawo Satani nubwo ari umunyembaraga ariko Imana yo ni inyembaraga kurusha Satani kandi nta nubwo wakompara imbaraga za Satani ngo uzikompare n'imbaraga z'Imana ntabwo biri incomparable ntibigereranye ntabwo wafa Imana niyo yaremye Satani yego ntiwafata rero imbaraga z'umubumbyi n'ikibumbano ngo ubihuze izo mbaraga ntibihura hari nk'umuntu ushobora kumva inyigisho zawe ati ndazikunze uriya mu pasiteri ndumva nifuza kumwiyungaho ndumva nifuza kuba inshuti nawe ndumva nifuza gukorana nawe ntabwo buriya harimo inzira igoye
urabona iyo utangiye ikintu kiba gitangiye kimeze nk'ibitonyanga bya serum. Yego. Urabona ukuntu serum itonyanga, haza umutonyi umwe hagashira amasegonda akazi kindi gitonyanga. Ariko iyo ufokasinze wewe wavuganye n'Imana, finally imvura y'umugisha irago. Yego. Baza none umwe nta kintu kitagira challenge. Yego. Na n'umwana uvuka yiruka. Umuntu atangira ari amazi mu nda ya nyina bwacuka bumugabo umeze nkawe. Uti twageze hano mu Rwanda naho turakora. Ahantu mukorera ku buryo wantera amatsiko ukambwira uti aha hantu turahakorera ejo cyangwa ejo bundi tuba turi gukora cyangwa se tuba duhari nahagana he ku buryo watuyobora. Okay, dushobora gutanga adresse ni Kanombe ku Gasaraba dusenga ku cumweru a travers ya saa munane hanyuma kandi nabahereza abantu bafite amacano ya YouTube welcome kugira ngo baze ba shooting izo videos ijambo ry'Imana kugira ngo badufashe kwamamaza. Okay, bitavuze ko izo cano zabo ntabwo zaba ziyo kamana ariko mwanza munyuza muri imwe na rimwe. So welcome. Ni kugasaraba Kanombe dushobora no gutanga adresse ya nimero anytime ushaka kutwandikira kuri WhatsApp cyangwa waza tukakuyobora ariko ni hafi yari ya kucapa Kanombe kugasaraba kucapa cha bisi. Abantu rero ndibwira ko ku ruhande rwange ndumva ngize amatsiko y'izo nyigisho ndibwira ko hari n'abandi bashobora kuba babaye nkange babakaba interested kumva izo nyigisho cyangwa se kumenya ububyutse bukurimo. Duhereze contact kugira ngo turusheho kuzamenya amakuru arenzayo uduhaye kuri kamera uyu munsi. Okay, murakoze. Imana ibaheze umugisha. 0 7 8 6 2 2 2 3 0 7 8 6 2 2 2 3 ubuhamya bwa mbere hari indirimbo bari mu kuririmba abantu bavuga ngo turi ibihamya bigenda. My family, mama wanjye yigeze kuba w'ingumba imyaka myinshi, buca Imana imuha abantu umunani. Icyo ni igitangaza. Twasengeye abantu bari paralize barahaguruka baragenda. Icyo ni igitangaza. So nkeretse tubwiye twinjira details kimwe ku kindi ariko twigisha ibitangaza by'Imana duhereye mu itangiriro tukaza tukagera uyu munsi n'urugendo. Yes. Murakoze. Muratubwiye ngo uri umwana wa kangahe mu rugo? Je ndi umwana wa gatatu. Mama yari yara je ndi umwana wa gare. Reka nguye samari gato y'ijambo izina muyoboke. Yego. Murakoze cyane. Mama wanjye yabaye ingumba imyaka myinshi. Igihe abyaye abyara abakobwa kandi wacu abana icyo gihe barabarutanishaga. Iyo waba utabyaye umuhungu wumva gutarashika ariko Imana ishimwe ku iyo myumvire yahindutse uba abana bose ari abana. Hanyuma mama wanjye nyuma aza kubyara umwana w'umuhungu nibwo yamwise Muyoboke kugira ngo abahungu bamuyoboke. Yes. Thank you so much. Nakoze cyane. Kwani ni wowe wabaye umuhungu wa mbere? Ni njye wabaye umuhungu wa mbere, then abandi barakurikira. Uri uw'umugisha. Tugana ku musozo. Hari ikintu mwumva kiri ku mutima mushobora gusangiza abadukurikiye tutasoza mutababwiye? Icyo twabwira abantu bari kudukurikira uyu mwanya tubahaye ikaze yari ku Gasaraba. Mushobora kuza ntabwo ari church ni ministry ni gicaniro na ni groupe de prière mukaza muza tugasenga aho kwirwa uri mu nzu cyangwa wagiye udafite indi gahunda waza ugasara ba tugasenga. Hari indi message nza nkunda gutanga njya mbwira abantu ngo kugwawe ruhande ubane n'abantu bose amahoro kandi njya mbwira abantu aho kugira ngo utange ijambo riri negative uzurimira rigume mu nda burya ijambo ribi ntabwo rijya ribora kandi buri gihe cyose ujya wibuka ko Imana yakuremye nk'igisubizo utari ikibazo. Shalom, shalom. Imana iguhe umugisha cyane. Twasoza nk'uko twatangiye dusenga. Niba mugenzi wanjye nta kindi kibazo afite tugasoza nanone dusenga.
data turagushimye uri imana yo kwizerwa no kwiringirwa umuntu wese uzakurikira iyi video izamuvure umutima kandi iki kiganiro dutanze gifite intego imwe imana yo gutuma icubahiro kibicawe mu izina rya Yesu amen amen.